ashobora kuba ari agatwiko batubeshya kandi ari agatwiko ari agatwiko barimo so nyine njye nandi kukubwira tubanza bari barandoza hari simbizi kuko njyewe mana nakoraga ibintu numva narihebye numva nyine ari ibintu biraho akunda ukurikira gato mundi se hari bya danje wumvaga nacyo bivuze nta kintu bimbwiye mana ukagira ngo sindi umuntu ariko nyine ndi umuntu tufite ubumuntu mfite umutima wa kimuntu ejo nzavamo umuntu muzima nanabaye muzima deja ubu ngubu nta kibazo hari ukuntu umuntu ashobora kukujajinga ubu ngubu hano twicaye kuri iki kintu kiganiro yeah reka tube turekeye aho ariko urabona uwo mukobwa mbese ukuntu ndi kumureba n'ubundi wa mungani wawe ya mabere yose aracyari ariko wasanga atari yakira sibyo ariko